Banyarwanda, Banyarwandakazi mwese rwose, babyeyi, babyeyikazi mwese, abaturiye kano karere k'ibiyaga bigari dushingiye hano iwacu i Rwanda. Bityo rero mwese musabwa kwita ku burere bw'abana banyu, bw'abana bacu, bugize uturere twose 30 tw'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Buri mwana asabwa kugira uburere bw'uturere twose, ntabwo akwiriye kugira uburere bwo mu karere kamwe. Kirazira, agomba kumenya uburere bwo hirya no hino mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'amajyepfo, bityo rero bikazamugirira umumaro akiri muto, umwangavu, ingimbi, igikwerere, umusaza n'umukecuru, bikazaba ari wo muco ndangamuntu umuranga. Bityo rero guhera mu bwana, mw'abana mwe bato twita uturuda duto tutarafata irangamuntu, mujye mwitabira kwiga, kuko kwiga ni ukwigana, kandi inyoni nkuru itoza intoya kuguruka, n'intoya nayo yigana intoya kuguruka. Bityo rero mwaturuda mwe n'ututaraba uturuda, mwese mugire ikinyabupfura cyiza ndangamuntu. Bityo rero bizagufasha ukiri muto, n'aho uzakurira hose, aho uzaba hose, aho uzaba uzaturana nabo, aho uzatura ku isi ya rurema, bizagufasha uzarangwe mwana n'ikinyabupfura cyiza kidafite icyo rwose. Muzamese mugire inama n'abafite ikinyabupfura cya nta kigenda, mubivugute, mugire umuco ndangabantu rwose. Bana bato mwitabire kwiga, kuko perezida wa RUDA njye mbagiriye inama, mujye munyura ku muntu mumusuhuze, noneho nimugira n'ikindi mumubaza mu bibananira mu masomo ku ishuri cyangwa hirya no hino ku isi, ibyo mubona mubone uburyo mubimubaza, ariko mwabanje kumunyuraho mwamusuhuje. Buri muntu wese, uw'umukuru wawe ugomba kumusuhuza, umusaza n'umukecuru ukamusuhuza, abakire n'abakene bose, abagufi n'abarebare, ababyibushye n'abananutse bose, abagenda bemye n'abakambakamba. Bana bato, ntimukagire umuntu musuzugura, kubera bose abantu n'Imana yabaremye. Mujye mwubaha buri muntu wese, uwo musanze mu nzira, uzi iwanyu, aho mugiye mu ngo z'abandi hose, mugiye gusura abantu hafi cyangwa kure, haba imbere mu gihugu cyangwa mu mahanga, mujye murangwa n'umuco wo gusuhuzanya. Uyu ni perezida wa RUDA ubagiriye inama rwose, izabafasha. Ikindi, mujye mushimira umuntu wese uguhaye ikintu, mujye mumushimira ngo murakoze rwose, murakoze cyane rwose, mukomereze aho. Bityo rero uwo muntu uguhaye ukamushimira, uguhaye ikintu icyo ari cyo cyose ukamushimira, ejo n'ejo bundi azongera aguhe. Bityo rero abantu bakunda babashimira, intashima rwose ntiyongerwa, intashima ntiyongera guhabwa, intashima bayibara nk'ingayi. Bityo rero mw'abana mwe mwese muzabe inyangamugayo, haba mu bwana bwanyu no mu bukuru bwanyu, nimukura. Mu bukure bwanyu bwose bizaba ari byo bibaranga. Bityo rero bana bato, mujye mumenya ko muri Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, muzagire ikinyabupfura ndangamunyarwanda, haba imbere mu gihugu, waba ugeze no mu mahanga, wifate neza, witware neza, indangagaciro nyarwanda za kirazira zose, byose ubyirinde, ukore ibikwiriye iby'umuco ndangabantu ndangabanyarwanda ugusaba, si no kugusaba gusa ahubwo ugutegeka, uzubahiriza ibyo. Abanyapolitike babi nibabigisha gukora ibibi, muzabe mubayoka, mubatera umugongo, mwigira abarezi, kandi mwe mwavuyemo abarezi, mwarerera igihugu cy'u Rwanda, haba imbere mu gihugu, haba mu mahanga. Ababigisha amarorerwa, ibibi, guhemukira umuntu, kumukorera ibibi, kumukorera ibidakoreka, ibyamubabaza, ibyamurakaza, ibyamuhombya byose ngo.